Nyakubahwa Perezida wa Repubulika nitwa Sicovia Mutesi ndi umwanditsi w'ikinyamakuru Mama urwa Gasabo. I see you every day on the media, social media. On the social media, yeah. Mwakoze. Uyu bamwita Sicovia Mutesi ni umugore abandi bose bafatiraho urugero. Ni umugore uvuga ukuri kose kumuri ku mutima. Ni umugore utaniganwa n'ijambo. Ni umugore ukora akazi kose ashinzwe neza ndetse akabikora mu mahoro. Ni umugore ndetse buri muntu wese yumva ko yaba umunyapolitike. Abantu bose bazi Sicovia Mutesi bazi ko ari umugore uraho ngaho wirirwa uvuga ibintu by'ubusa ku mbuga nkoranyambaga, kandi twebwe tumuzi nk'ahari inzobere mu bintu izo bari gukora byose. Ngaho nyumvira nkawe ariko uzi kuba uri ku kazi atari uko ufite ubushobozi cyangwa diplome ngo uko ufite igitsina. Akazi muri iyi minsi gasigaye karabuze. Akazi kukabona bisaba kugira ngo witwaze ibintu byinshi by'uba wifiteho. Mutesi Sicovia we iyo abonye ikintu kibi ntago ajya niganwa n'ijambo. Mutesi Sicovia ni umugore ujya uvuga ukuri kose kumuri ku mutima, ndetse ni umugore utashinja kuba ajya mu bintu by'amafuti, ndetse ni umugore buri muntu wese yafatiraho urugero. Yitwa Mutesi Sicovia, ni umunyamakuru ku bitangazamakuru byo mu Rwanda, ndetse Mutesi Sicovia abamuzi neza bazi ko ari umunyapolitike. Natwe tumuzi neza tukaba tuzi ko Mutesi Sicovia akorera politike, ariko Mutesi Sicovia ni umunyamakuru ndetse ku gitangazamakuru cyo mu Rwanda. Ese Mutesi Sicovia ni muntu ki? Akunda iki? Akora iki? Ndetse Mutesi Sicovia atuye he? Ndetse Mutesi Sicovia afite umugabo wose cyangwa se Mutesi Sicovia afite abana? Mutesi Sicovia ubundi ni umugore ufite umugabo n'abana. Mutesi Sicovia ni umunyamakuru, ntiyigeze akora politike, ndetse nta n'ubuyobozi na bumwe afite muri politike. Mutesi Sicovia abamuzi neza bamufata nk'umuntu uraho ngaho w'inshinzi, ndetse umuntu uraho ngaho w'igishegabo. Kandi Mutesi Sicovia twebwe tumuzi neza, tuzi ko ari umugore w'umuco, ndetse umugore utumva ko umuntu mugenzi we yarengana. Mutesi Sicovia abamuzi neza tumufatiraho icyitegererezo, kuko niwe mugore mwiza muri uru Rwanda uvugisha ukuri. Niwe mugore ushobora kujya mu gitangazamakuru akavuga ukuri kose kumuri ku mutima, nta n'ijambo na rimwe asize inyuma. Mutesi Sicovia ubundi abamuzi neza bazi ko ari umugore wihagije, ndetse umugore utanigana mu ijambo, ndetse umugore ushobora kujya ku gitangazamakuru akavuga ukuri kose ko yabonye ku muntu, ndetse akavuga ukuri kose nta n'ikimwe ashize inyuma. Mutesi Sicovia niwe muntu wa mbere muri uru Rwanda ushobora kuvugira undi muntu ijambo rye rikumvikana. Mutesi Sicovia ni umugore wakoze akagera ku bintu byinshi. Mutesi Sicovia umuntu wese umuzi arabizi ko ari umugore wa mbere muri uru Rwanda ushobora kuba ari we ufite ijambo, ndetse akaba ariwe nawe umugore uvuga ijambo rikumvikanwa ahantu hose. Mutesi Sicovia twese tumuzi ku mbuga nkoranyambaga mu tuvidewo tugiye dutandukanye tugenda ducicikana ku mbuga nkoranyambaga. Mutesi Sicovia abavugira abantu bose, ndetse Mutesi Sicovia anenga buri muntu wese wavuze ubusa, ndetse Mutesi Sicovia ntabwo wapfa kuba kumubonaho ikosa ryo kuba yakoze amafuti mu bandi bantu. Mutesi Sicovia umva ikibazo yabajije Perezida hano mu nama. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika nitwa Sicovia Mutesi ndi umwanditsi w'ikinyamakuru Mama urwa Gasabo. I see you every day on the media, social media. On the social media, yeah. Mwakoze. Ikibazo cyanjye nashakaga kubaza, usobanuye byinshi bigaragara inzira yari ikomeye, ariko nagize ikibazo nifuza kubaza. Ese musobanura mute impamvu mwari mufite ikomeye yumvaga ko mushobora gutsinda ubutegetsi bwa Habyarimana bwari bufite ingabo zikomeye, ndetse bashyigikiwe n'amahanga, mu by'ukuri yumvikanaga nkakomeye. Nyuma yaho uyu mukanya tugeza aha General Kabarebe yadusobanuriye uko mwageraga mu Mutara, uko mwasanze bimeze ko byasaga nk'ibiteye ubwoba. Impamvu ikomeye mwagize mukumva ko muri gutsindira urugamba kugeza uyu munsi nyuma y'imyaka 30 mwicayeho. Ndabashimiye. Ndakubwiza ukuri,
ntabwo ari science ngo muri science nararebaga nkasanga turi butsinde. ubundi Mutesi Sicovia ni umugore utajya uvugirwamo, ndetse Mutesi Sicovia ahantu hose arazwi. Mutesi Sicovia na Perezida ubwe afata umwanya we akicara ahantu hamwe akareba utuvidewo tugiye dutandukanye tugenda ducicikana ku mbuga nkoranyambaga kwa Mutesi Sicovia. ubundi Mutesi Sicovia yakagombye kuba akora muri leta. ubundi Mutesi Sicovia twese tumuzi ko tuzi ko ari umunyapolitike. Mutesi Sicovia amagambo yavuga yose usanga hibandamo politike. ubundi Mutesi Sicovia ni umugore muri uru Rwanda ushobora kuba yavugira undi muntu mugenzi we, ndetse ibyo avuze byose bikagera ibukuru bikumvikana. Mutesi Sicovia niwe mugore wa mbere muri uru Rwanda nzi ushobora kuba yagira ijambo mu gitangazamakuru, ndetse akaba yarivugira ku gitangazamakuru muri uru Rwanda kikaba cyagera kure. ubundi Mutesi Sicovia niwe mugore muri uru Rwanda uvugisha ukuri, niwe mugore ushobora kuba yavugira undi muntu icyo avuze kikumvikana kikagera n'ibukuru. Mutesi Sicovia twese tumuzi ko ari umuntu utajya upfa kuba avugirwamo. Mutesi Sicovia tumuzi nk'aho ari umuntu w'inshomonzi, ndetse Mutesi Sicovia tumuzi nk'aho ari we mugore muri uru Rwanda utagira isoni, niwe mugore muri uru Rwanda uvugisha ukuri kose kumuri ku mutima. Mutesi Sicovia ni umunyamakuru muri uru Rwanda, ndetse Mutesi Sicovia ntiyigeze akorera leta. Mutesi Sicovia amagambo yavuga yose umunsi ku munsi agenda yibandamo ibintu bya politike. ubundi Mutesi Sicovia mubona atari umunyapolitike mu magambo y'abari kuvuga. ubundi Mutesi Sicovia niwe mugore wa mbere muri uru Rwanda dufite uzi ubwenge, uzi ikintu cyakora. Mutesi Sicovia niwe mugore muri uru Rwanda tuzi uvugisha ukuri, ndetse akavuga buri kimwe cyose kimuri ku mutima. Mutesi Sicovia ubundi Perezida nawe ubwe aricara akareba ibintu by'abari gukora umunsi ku munsi. Mutesi Sicovia niwe mugore w'icyamamare wamamaye uvugisha ukuri ndetse kumuri ku mutima. Ndabashimiye, twongere duhure mu bindi biganiro biri guca hano kuri VK Empire.